Hejuru ndahageze, reka ngende, ariko kambaze nyure hari. Umva Bwenge, reka nkubwire ibintu mumaze kwigira wowe na so. Ntabwo ibyo bintu muzabyigira kabiri. Kano kanya ubu nanjye tugiye guhanga, noneho naje. Ubwo kanigendere wa kigurube we. Kagende mahere nk'amahembe giwe. Bwera bwera. Rwose kiragajanye. Ni wowe ubiteye, ibintu byose ni wowe ubiteye sha. Gaterwa amabyimuka, ahubwo umujinya uneye ka kino gikoma nyimenya. Sha, ushobora kukimena nka kwa mabere ga nyoko. Mucaca, fungura! Baravuze ngo rura rusaza rubaga hano, baravuze ngo rura rusaza rubaga hano. Barashaka kugira kumenya ukuri cyane igihe umurimo yari yambeshe ngo arara guhinga. Utanga iturira inzu mwa. Nawe ucumbikira rura rusaza. Ariko se uriya musaza, nk'izi nduru zose ubwo muzabigenza? Bari gutongana. Enda mbebe. Uransubiye, uransubiye. Enda buroze kano gasafuriya duteke. Ariko Uroge njyewe nta ariko mikino. Mukecuru, reka nkubwire, abaroza baroza iki? Wabwira uwo musaza nimba wanaramurongoye nkabimenya, amafaranga yanjye akaba ari wowe yayahaye. Amagambo. Ariko reka nze nkubwire, njyewe urabizi ndi umukecuru, nta mugabo mfite. Umusaza wanje ntabwo yapfuye, ntabwo ubizi? Nose umusaza bambwiye ubaga hano yari kumwe n'umwana mu kanya, none ukabwira ngo ari he? Ntabwo ari mwiyi. Uwo musaza Ariko ubundi twaramucumbikiye. Kano kana kariya gahe mavumi kari gutuma ampangara njyewe. Dore abaga mu rugo, umuryango rubanda. Kari mw'iyi nzu, niko sha, niko muzehe ka Jeanne mbeba mumenye. Akiyo ntumbagane kunjeje uzi ko. Intumbagane, intumba, sohoka nkwereke intumbagane icyo ari cyo n'umurimo gwanje ukuntu nawe urabimbwira iyi nzu nimba ntarayigutsindaho. Sohoka, sohoka. Induru nzayihoramo. Ariko bareka kunjeje. Ariko muzehe, reka nkubwire, atari amahano nshakaho n'akabunani uri kumva. Ubu ngubu ushakaho iki ko twavuganye ngo iki umurimo gwanje kutaguhinga? Ubu ushaka kundemereza gute? Uri gukinga iki? Uri gukinga iki? Ariko waba utonze ko rwavuye amapata ari uko. Maze shawe uresha n'igorori. Ndekera. Uri kumva? Ureka kwivanga mu byanje n'uyu musaza. Izo nduru ntahasigaye. Shuma ya Bruce Melody nyine, ukongera kumbwira ngo nkashasha. Bruce Melody, Bruce Melody si nyoko yabyaye Bruce Melody. Yavuze ngo mpereza amafaranga yanjye Uzi ubwenge azabiki ko ari umwuzukuru Ariko wawe. batuze. Mukecuru, nawe uhore, nta jambo ufite. Uko bitaba. Ariko oya, ngamubwira noneho uyu mwana nimba muri kumunereza hano mbere. Wagengwa n'ibikugenza ukareka guteza umutekano muke. Mpereza amafaranga yanjye. Ndakwiyana. Ariko mukecuru, reka nkubwire, urabizi nje ndi imfubyi, nta babyeyi ngira. Gira amafaranga nyahereza uyu mutindi w'umusaza yo gatinda we yaneye. Ariko ubu uri ku isararanga kurindi. Mukecuru, waje urareba ukuri ukakuvugisha. Fata akaraso kawe tugende nkuhinge. Ntabwo njyewe Si ibibazo byanje nawe uri kubirundaho mukecuru. Tujyana barakunereye umingire ngo gahinga irimbi gacukurirwa imva. Tujyana umingire, si ubu ngubu abandi ibishimbo ni byeze. Mbereke mugumye hano nyine, reka ngiye kumuzanira. Ariko ubu mwigire amafaranga ganje karimo. Amaki? Eh, Yararaga atarafureta, ntiyahoraga. Amafaranga. Ari kuzenguruka ahangaha yasinze. Mana, yaboze. iki gisaza, mana, mukecuru. Ntabwo tugushaka hano. Ingo sha. Ko nano ntabwo byari Ubu byaba. nta n'imiyaga. Nasi ko muri gusohora ibyo bintu? Ntabwo nahora mu nduru ze, mugende, mugende mutazanira mwana nsenyera Ko n'inzu. mukecuru, buriya koko uba ugiye kunyiruka, ubu si ndarara muri rwa murima w'iwawe, none ndagira nti? Maze mwa, reka nkubwire. Muhereza ibintu bye. Ariko nawe reka kuntunga agatoki. Nesi ntwaza wantwaza wa muhungu. Kinga. Mbanje ndi kubona ibya hano byose ari amayobera. Kwanza wambwira ngo uri umusaza. Buretse. Umva nkubwire, hari ibintu byanje nsigaje. Kwino. Ndetse mbebwe harimo cacana cacana aherutse kuzana. Sohoka masha. Ese ariko ubundi icyo cyitwa cyane ni kuyacana we? Sohoka wacana we nawe. Ewe tata we, ewe tata we, ubona induru kunje nsakurizana. Ndakubwiye ngo ntari navuga amagambo menshi, nta na rimwe nongeyeho sutu. Si bitotsi ko byari byinshi, rero nkaba ndi kubona rukungiraho amagambo menshi. Wa mukecuru, unshaka hiki? Sanga siko. Eh, ngwende. Ngo musange si musange kandi Siko. habaye. Ndamwirukanye. Uramwirukanye. Noneho nanjye uranyirukanye. Ase kasize ibintu bye. Umwana wararijana. Ariko rubanda ruzi kwihandagaza. None si papa yagiye se? Fata ibintu bya. Ariko iritiro ryanje rizagiye pa. Eh, muratwirukanye si none mwatureka tukaba turi hano. Ko na n'ubundi twe turi abana beza tutana. Ndakubwiye ngo sanga siko. Sawa sha, ntacyo. Genda sha. Ah, ntacyo sha, ariko weho. Wewe nzanakumena wakane kangana n'idumu sha sawa. Yawe sha simutwirukanye. Bwenge sha inzoka yo kongera kugira imbabazi ngo ndashira umuntu hano ndamucumbikiye ndayineye. None se sindi mba nkubwira mutagenda gucumbikira ruriya ushaka iki? Nawe wari umukunze nyine wamugiriye impuhwe ntabwo nakurenganya. Yego sinawe nkibaguza aho buhoro ugabanya amagambo. Endi isafuriya turebe uko twagira utwo duteka duhereze dushire muri buno bura. Nakuzana urwira ukubisha. Ni ibyatsi n'utwatsi twogeshaga agasafuriya kakazana indi bara. What? Jesus is Lord. Hey! Don't beat someone's style.